Ya nari nkiri umwana muto. Nari mfite imyaka itari yo kubona akazi. Nyine umuryango urumva ko twahunze njye nahunganye n'abandi mama umwe nyine ntiyabayeho. Twabanaga. Njye nari narajyanye na mama wacu. Abandi bari mu Rwanda nyine bapfiriye mu Rwanda. Nyine ntabwo byari byiza byari bibi kuko twari dufashwe nk'impunzi nyine ziri mu gihugu cy'ahandi kitari cy'iwacu. Twaryaga ibyo baduhaye nyine mu nkambi nk'impunzi. Twari tubayeho nk'impunzi. Byari bitugoye. Ya nyine nabanaga n'abantu nyine bisanzwe nta muryango nawe mfite muri Tanzania. Cyabaye twarakiriwe nyine twakirwa mu muryango nyine twaraje nyine tukimara kugera mu Rwanda tuje nk'impunzi twavuye mu nkambi ya Kirehe niho nyine twavuye Kirehe ya Kibungo tuza nyine hano kuri dushyikirane ari mu maso ari tuzanye tubasha kugira amahirwe nyine uriya mubyeyi Gabara twakira nyine atuzanamo hano nyine urumva ko twarishimye kuko ni ikintu cyiza cyari kitubayeho nanone mu bundi buzima bwacu. Imyaka ubwo twaje 2007 ntabwo iyi mpamvu nyine bagira babirukanye nyine ni ukugira ngo umuryango igihugu cy'u Rwanda nuko cyahoraga gishishikariza abanyarwanda bacyo kugira ngo bagaruke mu gihugu cyabo muri make nicyo cyatumye tuza ni nacyo cyateye kugira ngo abantu bagaruke mu gihugu bari bariyo ku buryo nyine bw'umutekano mu cyaro uri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Numva ntekereza yuko Imana idufashije nyine twazagera ejo hazaza heza ubuzima bwiza numva aricyo kintu numva nifuza nkanjye abana bakiga bakarangiza bakazagira ejo hazaza nabo bakazagira icyo bimarira n'icyo bamarira igihugu bakamarira n'abaturage